Madame Josephine urumudamu mpasteri ariko igitabo cyawe kiravuga ku kwihangana ese ku kwihangana guharaho guhere no kwa bibiliya cyangwa gutandukaniye ni hame ry'uburinganire mu Rwanda muzasoma kiriya gitabo zabibonamo nagiye mvuga ko nk'abakristo nanditse nk'umukristo kandi nandika nk'umunyarwandakazi hari urugero natanze muri bibiliya umudamu wahohoterwaga n'umugabo n'umugore wa kabiri w'umugabo we amuhora ko atabyaye akamuhohotera akamubabaza akihangana kubera kwihangana kwe kubera ko atatukanaga kubera ko atateraga hejuru umugabo akamuhumuriza akamubwira ati jyewe nkubutira abana icumi b'abahungu ihangane igihe n'ikigero uzabyara ni uko ni ukuvuga ngo urugamba tugomba kurwana twihanganye ariko tudatongana kandi nk'abakristo tugahesha Imana icyubahiro.